Ni amahoro kabisa, nta kibazo. Akavura kari gashaka kugwa, ariko ubu nyine izuba rimeze neza. Gusa drone nubwo yarashe nta kibazo, abaturage ba Minembwe rwose aho amadubu ari nta kibazo, abaturage bameze neza, ni amahoro, nta kibazo na kimwe, bafite umutekano wose. Nubwo drone ziza buri munsi, ejo zaraje kurasa ikibuga cy'indege, ariko abaturage ntaco zibabwiye. Ubu nyine ntibakikanga drone haba nubwo byagenda gute. Ubu nyine basigaye bazirasa, basigaye babona drone y'ikinyamujongo, bamaze kubimenyera, nta kibazo, abaturage baguwe neza. Amadubu turayashimira kabisa, ni abantu b'abagabo kandi barakomeje kurindira abaturage umutekano. Ibiri mu kubura mu baturage, amadubu arahagurutse karabishaka. Ndatekereza ko uko byagenda kose aba baturage bose b'Abanyamurenga aho bari bafite amahoro kandi bayahawe n'amadubu. Naho bariya bagenda bavuga ngo bahabasha gushimira bariya tuzabakorera ikiganiro, tuzabavuga, ariko turabizi kuko n'Imana yonyine ubwayo kirabagaye. Usibye n'Imana, na bariya baza bazi ikiganiro bonyine. Hari Umurundi wavuze ngo ibijuju ngo birasa n'abantu, nimba ari ibijuju, nimba ari ibiki, ngo birasa n'abantu. Kuriya bababona niko babaseka, bazi ko bene wabo ko barashira, bamara bakaja gushimira Ndayishimiye. Ariko turabizi kuko ino ntambara amaduba ahagaze neza kandi azayitsinda. Ahubwo ikibazo gihari gikomeye cya drone, ariko umuyobozi Kiseketi sinzi ibyo atekereza, ariko iyo umuntu yananiwe aza asigara akora n'ibyo yitakagombye gukora. Ni ukuvuga ngo inka zacu z'Abanyamurenga aho ziri Rubemba n'ahandi, drone kiraza noneho ntirasa abaturage, ikaja kurasa inka mu Rubemba, Irundu, yarazirashe irazikomeretsa, izindi zirapfa kubera ko ikabura abaturage ikaja kurasa inka, ikabura abasirikare ikaja kurasa inka. Ni ukuvuga ngo intambara ubu nyine noneho ihari si iyo kurasa gusa abaturage, yatangiye no kurasa amatungo y'abaturage. Kiseketi wiyita kuko ari perezida wa Kongo, ariko akaba ariho usenya ubutunzi bwa Kongo. Mu by'ukuri turabizi ko ibyo yakora bizamugaruka, kandi hari igihe kizagera akabyisobanura imbere y'amategeko. Mugire umunsi mwiza.